Nalo munyeshuri za kugira umwako reka mbyite gutyo mwarinda ngeze mu wa gatatu secondaire onenda sivuze ngo wenda ngo twarakundanye twarateretanye cyase twaranavuganaga twigeze guhura umunsi umwe dura mu muhanda mvuye ku ishuri icyo gimodoka y'ikigali yansize noneho aransuhuza bisanzwe arambwira ati ngo ngenda koze na watirenge nabo nkoze jerambwira ati kugira agasuzuguro na wati ntago ari bidadanje ariko yarambwiye ngo suzuguro imwe ntuzongera kusuzuguro ngira ngo ni ibintu bisanzwe biri aho ngaho narabwo nari nzi ko azi no mu rugo noneho waciye iminsi itatu aza mu rugo azana n'undi mugabo wo muri iyo karitsiye y'aho ngaho ndabasuhuza mbasuhujije nabanje uwo nguwo nyine wo muri karitsiye mukurikizaho nyuma izina ry'imana abankurikiye nanjye ntabwo nzi uburyo nagiyemo naherutse mfungura igipangu mbaheruka mbasuhuza ntabwo inzu y'abanjyanye namba ntabwo mazi gusa nari nisanze ari muri Kayonza maze kugarura ubwenge numvamo ndababara ndangije ndataha ashaka telefone arahamagara arambwira ngo wabibonye se ndanabonye ibiki arambwira ngo ubu n'ikindi gihe nibyo nagukoreye utayibonye twari iryo somo numva ngize ubwoba nubati uko byasa kose icyo yakoze wanenda ndakeka ntacyo nigeze amfasha kugeza na n'inzu isamu.